ubwo hari bamwe na bamwe njya mbona ngo urabona ngo muziki urakunaniye ngo dore ngo ugiye nkitangaza makuru ngiki ngo urasazo baye nkayagonga ibiki ntago bikureba ntago bikureba umuziki uzamumve cyangwa ureke n'inkwe n'ibiganiro birebe cyangwa ubireke ariko je tampuri ibintu by'akamenyero please n'unyubaha nkubaha umenyera nkumenyera umuntu ndagukunda unyangani two times unza nawo ubugoryi nkuza nawo ubugoryi as long as naryi wawe as long as awe nsiga kuki udahari nanjye sinibona yeah aswea kuzagukunda ubuzima bwanjye bwose wewe kipenzi changu maisha yangu yote oh mufana wanjye tayari mufite ku mutima nawe uwitwa ka kuri ibikorwa byanjye hejuru cyane akomeze rwose ni sawa cyane kandi abashimira muri rusange ko abantu bo dukorera badahari ibyo dukora byose nta kintu byabimaze nta n'icyo byabivuze ikindi wenda nsoza nuko hari Twala ko jogenda nawe Jogenda nawe Wherever you go, I go follow you I go follow you Ukubura nibyo nirinda Byo nirinda Umutima wanje ni wowe Yeah, yeah, wowe gusa Twala ko jogenda Oya winsiga Kuki udahari Nanje sinibona Yeah, aswea kuzagukunda ubuzima bwanjye bwose wewe kipenzi changu maisha yangu yote na munsi uri kuri kalenda zigera ngutera gahinda ogoza ryanjye my bubu ndagukunda winsiga yeah man umungu wanyu kari wine the winner dangerous mutoto wa Africa ubusanzwe international TV Utara kanda subscribe mu cyo giye ngo ubikore hanyuma uyu munsi ndashaka cyangwa senje kuvuga cyane cyane ku ndirimbanye muretse gushira hanze yitwa follow wende mpamvu nashize hanze se ifite video impamvu se yatinze bamwe ate sinagiye mu itangazamakuru cyangwa sinagiye mu bintu byo kumunyamakuru cyane muziki ndawureka n'ibindi byinshi byari bitandukanye n'iki n'iki byose yo ahantu turi buhere rero turahera hehe indimbo follow yakozwe na producer Nexus ukorera muri Good Gandhi Record hanyuma mix na mastering bikorwa na Weva Beats nawe ukorera muri Weva Sound Record ariko ubwo hari impamvu yatangiwe no yatangijwe n'uyu ikarangizwa n'uyu nguyu ni impamvu yatinze n'iki n'iki byose ni impamvu idafite video so kuntu byagenze rero ni indirimbo nayanditse yaciye wenda imyaka mike ariko ntago ari myinshi cyane nyanditse ariko mu kuyandika kwanjye numvaga ari indirimbo ntazaririmbamo njyenyine ari ngombwa ko hazajyamo abandi bantu hazajyamo ubwenge bw'abandi bantu cyangwa se na sound na creativity z'abandi bantu nyine na nayo ipanze collab so maze kuyandika rero producer wanjye wankoreraga Nexus kubera ko nanzi kwaririmba n'iki numva ashobora kuyijyamo akayifitingamo ndese narapanze ko azajyamo n'umuraperi wenda nuko nabyo bitakunze ubwo ngubwo Nexus ndamuproposa n'iki arabyemera ya mubaje arabyemera naribi iboro dupanga ko tuzayikora duhurira muri studio ariko wa muntu wa gatatu w'umuraperi waburagamo kubera ko nari supposed gushyiramo Fireman ariko ntabwo byakunze bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye ari bugarukeho cyane hanyuma biba ngombwa ko dushyiramo hari umusani uririmbamo vasi ya gatatu witwa Lauren aba ari we ujyamo tuba batatu n'uko nabipanze indirimbo turayikodinga ariko record zirangiye ni iki muri studio kuyikora cyangwa se n'imikorere yayo byabaye nkaho bifata igihe kinini cyane birarambirana abantu bakora muziki barabizi cyangwa se abahanzi muri rusange ubwo rero mbonye bitinze ari naho wenda havuye inkomoko yo kuba nta video ifite ndavuga nibwo mfite sample project kandi nkambona itari kuboneka mu buryo bwuzuye iri mastering ifata ukwezi kumwe ifata amezi abiri n'iki mbona nyine biri kugenda biba ibintu birambiranye mfite mfata project nyitwariro bita Weva Beats akorera muri Weva Sound Record indirimbo ayikoraho ari mastering aboro irarangira maze kurangira rero nabwo tugeze ku kijyanye na video video ubwo ngubwo nyine byari ngombwa ko tugaragaramo twese nkuko twayiririmbye kandi urumva araje mutuntu tubazo n'iki ari producer wayikoze nago nyine nago communication yari meze neza ari nundi mujama nawe waririmbye Mario Roland nawe nago byari sawa cyane bitewe so niko kuyishyira hanze ari audio gusa
amashusho niyo mpamvu atabonetse. Ikintu cyabiteye nuko nyine ni indirimbo ntarimo njyenyine kandi abantu turimo hamwe ntago babonetse. Nta nubwo byakunze nyine ko tu shooting. Ubwo indirimbo ibigiye hanze ijya kuri YouTube channel yanjye shasha yitwa Kelly Wine. Niho ndi gushyira indirimbo zanjye kuko mbere zamanje kujya zijya ku YouTube y'amari twagiye dukorana nk'aba byo wa Kigali Talent, Kiroso TV n'iki n'ahandi hagiye hatandukanye ariko right now mu buryo bw'ubufasha bufatanye ndi gukorana na Destination ni na YouTube channel ni cyayo ndi kuvugiraho bakandi subscribe kugira ngo ibintu bikomeze kugenda fresh sana kugira ngo abashi tujya tunina ihuriraho mu buryo noneho ubutari wenda ubwo kuririmba nka nayikora nk'umunyamakuru yes nikora nk'umunyamakuru ikana supporting mu bikorwa byanjye by'umuziki hanyuma rero ubwo project follow nuko nguko byagenze nyine ijya hanze na video ifite ariko izindi nzagenda nkora nka Dia X ngiye gushyira hanze yo izazana na video amahirwe menshi nuko izazana na video nuko bimeze hanyuma rero ikindi wenda hari wenda abantu bibaza ngo se Kelly Wine wenda natangiye ndirimba iki ibintu by'umuziki nsa nkaho mbigabanyije cyangwa se nari kubikora cyane njya cyane mu itangazamakuru nzajya ndikora nkuko nyine umuhanzi ashobora gukora umuziki yamara gukora umuziki agakora n'indi business runaka agacuruza se cyangwa akagera gute itangazamakuru nta kazi nabyo nubwo kandi akazi ni nkora nyine nkakunze so ariko n'umuziki ni bya bintu bya nyine nkunda as my talent as my career yana chuzinzemo cyangwa isemo gukora nabyo nzajya mbikora ntabwo umuziki naguretse abantu bakunda umuziki wanjye cyangwa se bakunda ibihangano byanjye cyangwa babikunze n'abazabikunda bo byose birahari birahari indirimbo ni nyinshi cyane zirahari wenda ikiza nuko kuri ubu ngubu zizajya zinasohoka zitandukanye n'izo najyaga nkora mbere wenda iyo wasangaga nashyize hanze amawudiyo nanashyira video hanze wenda ugasanga ni ya video simbizi ariko right now ku bufatanye na Destination ndakeka ibintu uko biri hari urundi rwego bizaza biriho rutandukanye na rwa rundi nabikoreragaho so ubwo rero ni ukuvuga ngo ku mufana wanjye ku muntu wese unzi ku muntu wese wamenye kandi subscribe yaba hano kuri Destination TV yaba kuri channel yanjye yitwa Kelly Wine hose kandi subscribe indirimbo zo zizaboneka mu minsi mike kandi ziboneka zimeze neza buriya ntago umuntu yahora akora cyangwa ahora nkora utera imbere bidahinduka niyo mpamvu usanga wenda arimo akantu ko gutinda ni iki naho itangazamakuru nzajya ndikora yego nk'akazi ariko n'umuziki nawo nzakomeza nkore ubwo rero by'umwihariko abantu bari bashaka kumenya se proje ya follow byagenze bite n'iki ko na video n'iki nuko nguko nyine byabashije kugenda ijya hanze ari audio so what next hari ama project menshi harimo nka Dia X igiye kujya hanze very soon nayo bazayibona ntago wenda nzi ngo nza ariko nako nzaba ndi njyenyine ntago ari collaboration ndimo nzaba ndi njyenyine hanyuma ikindi ishyanye na production iyo ntago wenda indirimbo zanjye nyinshi zagiye zikorerwa muri Good Kind Record ugereranyije ariko ntago wenda iyo ndi supposed ko arimwo izasohokera cyangwa se arimwo izakorerwa bishobora no kuba ariko I don't know gusa na video directing gusa byanze bikunze nuko ngomba kugira icyo nongera mu nyinika bikazaza bitandukanye na bya bindi two nakoraga cyangwa se nakoraga mbere as long as nabonye wenda na support nubwo yaba itari big ariko support nabonye na ari cyo bizagenda bifasha career yanjye ari cyo bizamurira career yanjye niki niki so ikindi rero nuko ubwo umufana wanjye tayari mufite ku mutima nawe uwitwa kako n'ibikorwa byanjye hejuru cyane akomeze rwose ni sawa cyane kandi abashimira muri rusange ko abantu bo dukorera badahari ibyo dukora byose nta kintu byabimaze nta n'icyo byabivuze ikindi wenda nsoza nuko hari indirimbo ayotse gushyira hanze yitwa Tugumane wenda ndasoza nanone mbaririmbiraho gatoya ni story akenshi nyine nkunda kuririmba ikiza cyane nkunda kuririmba indirimbo ziri based cyane kuri true story ishobora kuba atari true story kuri njyewe ikaba ari true story ku friend wanjye ikaba ari true story ku muntu hafi wanjye se cyangwa se ku wundi muntu ariko akenshi indirimbo ngo ziba ziri based cyangwa se cyane cyane ziba ari true story iyo ndirimbo rero yitwa Tugumane bavugamo ukuntu wenda ashobora gukunda n'umuntu akaba agiye kugenda mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko nyine numva before nako afuta yuko agiye ukazamukumbura wenda se cyangwa ukazajya ukumbura bimwe mu bihe bye byiza cyangwa se n'ikiza mwagiye mugirana n'iki harimo abenshi bayumvise ifite na video iri kuri YouTube channel y'Kelly Wine mwayireba cyangwa se n'abatayizi mwagiye mukayireba ariko ndashaka nyine ko tucamo gatoya mukumva ibyo ari byo ukuntu byari bimeze iravuga ngo mora nibaza impamvu
njyewe nawe tutagumanye kuko nubwo mbayeho mbayeho nk'utariho mutima wanjye nutuje kuko wowe undi kure rimwe nkutekerezaho nkaburi ibitotsi burya iminsi itandukanye abakundana nanjye nibyo bimbayeho gusa ndaremerewe kubyakira byananiye ubuzima bwanjye ni wowe sinabaho nagufite niba bishoboka mukunzi garuka uze tugumane ugenda numvaga ko ari bisanzwe umunsi wa mbere wa kabiri ariko ubu ndumva ntorohewe ese basi ujye unekereza ese basi ujye unzirikana ko njye ari wowe nihorezaho ibitekerezo byanjye amisi y'umukono rwange I love you my baby girl you're the one I miss every day na n'umwe wakundutira ubuzima bwanjye ni wowe sinabaho nagufite niba bishoboka mukunzi garuka uze tugumane my love yeah uze tugumane yeah indirimbo yakozwe na Nexus kujyanye na audio hanyuma kuri video ikorwa na Juma icyo gihe nyine nakoraga muri Kiosk Entertainment niwe gukora amavideo yabo ni shout for them na support bamaye kugira ngo kibashe kujya hanze ni iki so igihari nuko ibihangano bihari very soon ariko nanone akandi kantu ubugahunda nsigaye mfite ukuntu nsigaye niyumvuga ukuntu nsigaye meze umenyera unza nawe ubugoryi nkuza nawe ubugoryi azirongazi naryo iwawe azirongazi nasangira cyangwa se nahurira ku iparato y'iwanyu nako nahurira nawe ku iparato y'iwanyu ni iki ubwo rero ubwo hari bamwe na bamwe njya mbona ngo urabona ngo umuziki urakunaniye ngo dore ngo ugiye mu itangazamakuru ngo iki ngo urasaza ubaye nka yagonga ibiki ntabwo bikureba umuziki uzamwumve cyangwa ureke n'inkwa n'ibiganiro birebe cyangwa ubireke ariko je tampure ibintu by'akamenyero please ntunyubaha nkubaha umenyera umuntu ndagukunda unyangani two times ciao I love you so much.